umunsi umwe yari ahantu mu kibaya gikikijwe n'imisozi, gusa nabonaga umucyo mu maso hanjye, ndetse muri uwo mucyo harimo umwijima wa sekibi. Gusa nk'uko byumva nk'inkuru mpimbano, niko nanjye nafataga sekibi nk'utabaho. Nyuma y'ibyo byose ntaje kumenya uwo ndi we. Kajya atama isabuna n'andi mumesheje intoki zanjye zonyine bunyagiye nazinze umunyi yakajya kuyimwaga nayo inyuma nanjye ndabibika. Bosi waryamye ntiwiyorosa uzana ishuka bosi ariko ndibuze bosi narinje nyine ngo misabone bosi ariko nawe uri ikibwa uzi ko sinzira nk'umuntu wapfuye. Bosi ako nanjye ndi ikigoryi. Ese bosi yaryama ahangaha gutyo gusa ari uko habaye ikiraro? Bosi oya we bosi ntago wapfa, bosi ntago wampfana bosi. Ubuze uramutse upfuye ninde wazamemba ko kajya kuriye kwisi? Oya bosi we bosi nubwo ari guhumeka neza bosi ninde ugiye wazamemba ko tekereza ukwezi kuri hafi kurangira bosi akaba aratwinga bosi ewe kabatiku mbayo wanda. Uratinda sana? Yego birashoboka. Reka nzana agatebe hano muzi twicare hano hanze, tagira ashobora kuza umuntu akumva ibyacu. Shawara umunyabwenge, ibyo gese nabitekereza. Sanya, kuba nzanye intebe hano hanze ntago ngusuzuguye. Hano mu nzu ntago hizewe, nagira ngo hatagira umuntu uturuka hirya akumva ibyo tuvuga. None se Sanya, kuje hano bigenze bite? Umva rero, biriya bintu washyizemo bimaze gufata indi ntera. Sanya
bivuze ko utazabishobora. oya siri mbirimo neza gusa ndumva ndi gukunda Jawu. Yamaye nkare Sanyu, ibyo gukunda Jawu ubizanye mute? Urukundo n'akazi ntibibangikana. Mu yandi magambo, urukundo rwica akazi. Nta soni. Wenda nturi kumva neza ibyo nshaka kukubwira, ariko reka mbikubwire neza. Ndumva nimara guteranya Jawu n'umugore we, nzasaba Jawu akambera umugabo. Wow! Ako kantu rero, ntureba? Ntureba ko usigaye uzi gutekereza neza? Uranshyigikiye se? Cyane rwose. We banza ukuri cyo kubateranya, ibindi ubindekere. Nzabigufashamo. siwe bosi bosi ntabwo wapfa ntabwo nanabyemera ntabwo wapfa kirigari ngo wagombye kuba witonze basi nukanzu kama ya mbere ubu numvaga basi ngiye nawe ngiye gufata ku mafaranga y'abakire none reba cyapfuye ubundi kuki ababosi bapfa ntabwo bagapfa bari hafi kwishyura bosi ubundi wabyutse bosi ariko amategeko wacumuye utaranarya n'ayambere kuyareka barapfuye se nimba uri bumere ura mu mabuja burarayamba bosi wakwihangana ubanza yambere uretse y'ukwezi kwa mbere tutanayafata kuko urumva waba utambaniye inabi Papa Dan, matiri jawani. What was it, Chief? Papa Dan, Ela, vamos fazer o teste. Ngawe cyo ku irembo mwakira muri salo. Ikibazo. Karibu mu rugo.
Shari nurantunguye. gute se? Sinzi uko nabikubwira kabisa. Aya. Wibicisha ku ruhande mbwira mutunguye gute? None se niwibuka ubwo duherukana ejo wari ugiye kumpa namba za Emeri wagahita guhamagara? Ndabyibuka. Sha merci kabisa gusa urantunguye. Nibazaga ukuntu tuzahura nta nimero yawe mfite none nyisangiyeho. Sha nanjye nyine mbonye mu rugo basa naho batari bujye gusenga. Mbabeshya ngo ngiye gusenga niko guhita nza kukwisura. Sha nyine narinje ngo mbwire bya bindi ejo wari ugiye kumbwira agahita ampamagara. Ibyo nari ngiye kukubwira nta birenze tu. Nyine narakubonye numva ndakwishimiye numva twakibera inshuti. Ngo uzabimfashamo? Ubu se ko nkubwiye ko nshaka kwigarurira Joe akaba umugabo wanjye, ya mafaranga wampaga bizagenda bite? Amafaranga? Ufite ikibazo cy'amafaranga se? Amafaranga ndayafite, ahubwo ndayakuba. Gusa sinzi ko bizoroha, ariko bizakunda. Kuko wa mukozi wabo ngo ni Matiko, namaze kumvikana nawe ko agomba kumfasha, kandi abirimo neza. Nyumvira kandi, ubizanyemo abandi bantu se? Nyine nashatse kubikora ubwanjye jyenyine, mbona ntibiri gukunda. Nifashisha ya nshuti yanjye Pasi. Irantenguha. Pasi wamubwiye ibyacu? Yego narabimubwiye. Hanyuma umaze kubimubwira byifata amate? Yabwiye ko atasenya urugo rw'abandi. Sanyu, ntabwo uzi isano iri hagati yanjye no kwa Jawe? Yego ndayizi. Kuki ugiye kuntamaza? Ariko wowe nta muntu nabwiye ko birimo. Sanyu, asaza gushyira hanze avuga ibyawe byose. Asa aritonda n'umwana mwiza ntiyabikora. Umva ubugore. Sanyu, reka mugire inama. Mbwira ntari. Sanyu, sinifuje ko bino bintu bizamo amaraso. Ariko ugiye gukora ibishoboka byose. Wice Pasi, bitarenze uyu munsi.